Ikaze nane kuri Basi de Life TV. Uyu ni umwanya mwiza mumenyereye wagezeho ibiganiro bitandukanye. Ubwo nanjye dohote uwe gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza ariko mbere yo nkomeza reka mbanze nshime abantu mukomeza kudukurikira, abantu mukomeza kutubaza ibibazo, abantu mukomeza kudukora like, mukaduha share, mukadukora share, mukasangiza ibyigisho abandi bantu kugira ngo bigere ku bantu benshi. Imana ikomeze kubaha umugisha. Kandi nanone reka mpe ikaze abashyashya bakomeza kuza muri ino community ya Basi de Life TV, bose Imana ikomeze kubaha umugisha. Iki turimo kwiganaho ni ibintu bifashije buri muntu by'umwihariko umuryango muri rusange. Ibyo bivuze rero yuko n'ibyigisho babasha gufasha abagabo, abagore, abasore, inkumi, abantu wese witegura kurushinga, ni ibyigisho bibasha kumufasha. Buriya akenshi hari igihe umuntu aba yarasomye ibintu byinshi bitandukanye, yaragiye yumva ibintu, ariko iyo ugeze kuri tere, iyo mvuze kuri tere ubwo ni mu rugo, uhita usanga ikinyuranyo cy'ibintu byose agiye wumva. Niyo mpamvu ngira ngo tuzangiye mube maso, mube hafi kugira ngo dukomeze kwigana bino byigisho, kandi mukuri ntabwo ugenda amara masa. Reka nkomeze no gukomeza abantu bafite ibibazo byinshi mu ngo, ingo zitari kugenda nabi. Hari abagabo babaye uyu munsi barimo kwibaza ukuntu ibintu byagenda, hari abagore uyu munsi bumiwe barimo kwibaza ati se noneho Mana niba bwije uyu munsi ntabwo buracya, ariko nagira ngo mbabwire ko nta mvura igwa idahita kandi nta gahora gahanze. Igihe cyose kiragera ibintu byose biba birimo kukuremerera, umutwaro ukuremerera byose bigahagarara. Uburyo bumwe cyangwa ubundi ibintu byose bigira iherezo. Ikintu cyose kigira intangiriro kikagira n'umusozo wacyo. Niyo mpamvu rero mutagomba gucika intege, mwumve ko ari inka zicitse amabere. Ibibazo murimo ni ibibazo byo mu buzima, kandi burya urebye neza urasanga ko ari umwarimu mwiza uri guhura nawe. Iyo urimo guhura n'ibibazo mu buzima, burya iyo utabaye injiji, ibyo bibazo bikugira iki umuntu ukomeye, bikakugira umuntu uri strong, buryo nta kintu na kimwe mu buzima kibasha kugukanga. Tugiye kureba rero icyigisho uyu munsi. Icyigisho tugiye noneho gusubukura ibyigisho birebana n'abadamu, twari dusubitseho gato birebana n'abagabo, tujya tubigarukaho nyuma. Uyu munsi rero tugiye kwiga icyiciro gikomeye cyane ngira ngo buri muntu wese ahe agaciro. Tugiye kuvuga ku mugore ukonje. Iyo tuvuze ngo umugore ukonje, ntabwo ari umugore urwaye ku buryo akonjemo, ufite temperature iri hasi kubera ko arwaye, oya ntabwo ari uko tuvuga. Tugiye kuvuga umugore ukonje mu buriri, uwo mu gifaransa twita une femme frigide. Ese umugore ukonje mu buriri buriya biterwa n'iki? Iyo tuvuze ngo umugore arakonje, ni ikintu kigusembwa ku mugore. Twifashije nanone cya gitabo cya Pour le meilleur et pour la vie cya Dr Nancy Van Perte, kuri kiriya gice nkunda kwigishaho cya l'harmonie sexuelle du couple, naho bavugamo ikintu bijyanye na frigidité féminine. Ndetse na cya gitabo kindi njya nkunda kuvugaho nanone cya Guide de la vie familiale sorry ya Dr Isidro Aguilar na Dr Herminia Galvez. Ni ibitabo byiza cyane. Tugiye kureba noneho les troubles de la sexualité féminine. Muri icyo gitabo ni chapitre tugiye kureba troubles de la sexualité féminine. Izo troubles rero zibonekaho icyo kiriya kintu cya frigidité, nacyo ni ikintu gikomeye cyane. Tugiye kuba twarebera hamwe ibintu bikomeye. Iyo tusomye cya gitabo cya Pour le meilleur pour la vie, mu bushakashatsi bwakozwe ku bagabo 2000, bose bagaragaje neza yuko ibintu bibangamira umugabo mu buriri, mu mugore utari communicative, cyangwa se utavuga mu gihe cyo gutera akabariro, utavuga, umugore ucecetse, cyangwa se umugore ukonje, ibintu uko bibangamira umugabo. Ngo iyo tuvuze ngo umugore ukonje cyangwa se umugore uri frigide, ni umugore utagira ubushake na gaho bwo gutera akabariro, cyangwa se ni umugore wagize ubwo bushake ariko bukayoyoka nka nyomberi, mu masegonda bigahita bigenda
akumva arakonje umubiri wose wanamubabaza, uwo mugore ni ubukonje. Uwo rero ukora kuntu abangamira umutware wiwe, turimo mushaka ko tumuvugaho. Ushaka kuba wowe ukonje, ukunda kuba ukonje, cyangwa se wenda ku mpamvu imwe cyangwa indi bitari bya buri gihe, ukumva nta bushake bwo gutera akabariro ufite. Ese ni impamvu ki zituma umugore aba konje? Ko niba twumva yuko abagabo hafi 4,000 babajijwe bose barahurije kuri ibyo bintu ko ari bibiri, umugore atavuga mu buriri, kuba atari communicative, ataganira mu buriri igihe cyo gutera akabariro, ubundi n'umugore ukonje. Bivuze rero ko ari ikintu gikomeye. Twibaze tuti se ni impamvu ki? Buriya abagore bafite kino kibazo, umugore ukonje, hari ibintu bibitera, ariko nyamukuru hari ibiba byaterewe n'umugabo mu rugo cyangwa se byaturutse hanze. Reka duhere mu guturuka hanze. Umugore wakorewe ihohoterwa, violence sexuelle, umugore wafashwe ku ngufu cyangwa umukobwa wafashwe ku ngufu, akenshi kubera icyo kintu cyamubaye ari cyicarubuza ukuntu atari ikintu cyiza, ahora afite ubwoba muri we. Ubwo bwoba rero ahorana muri we kubera kwibuka icyo kintu kibi cyamubayeho, bituma no mu gihe cyo gutera akabariro yagize no gushaka, umubiri we urakonje. Ntabwo ajya agira ubushake bwo gutera akabariro mbese bwa bundi buri hejuru cyane, ahubwo we ku gihe cyo akunda kuba ari umuntu ukonje, akifata, akimuye ukuntu ku buryo mbese umunezero yabonekera muri cya gikorwa ntabyabonamo, ahubwo bihora bimubangamira. Ntabwo we afata imibonano mpuzabitsina nk'ikintu cy'icyubahiro, ahubwo akibafata nk'ikintu kibi buri gihe cyose, bitewe n'ibintu biba byaramubayeho. Umugore rero wafashwe ku ngufu cyangwa se umukobwa wafashwe ku ngufu, nizo ngaruka z'ingenzi yuko akunda kumuda muri frigide. Kandi ngiye mbisubiyemo, kuba frigide ni ukuba udafite ubushake namba bwo gutera akabariro, cyangwa se unabufite bukaba ari gake cyane ku buryo ndetse na cyo kintu cyo twita orgasme udashobora kukigeraho. Burya umuntu ufite ubushake bwiza bwa nyabwo, ikibigaragaza ni umudamu ko abasha no kujya kuri orgasme, kuri bya byishimo bye bya nyuma. Ariko umugore ukonje ntabwo ashobora kujya kuri orgasme, ntibishoboka, kuko nta bushake aba afite bwo gutera akabariro. Ashobora kuba atabufite namba, cyangwa afite gake cyane gashoboka ku buryo bidashobora kumugeza ku byishimo bye nyuma. Icyo ni ikintu cya mbere. Noneho mu gihe rero umuntu mubana mu rugo, ese ni gute umugabo ashobora gufasha kugira ngo ube frigide? Hari igihe abagabo bakunda gutera amabuye abadamu babo, bakavanga abagore babo barakonje ngo ni frigide, bigatuma bajya kwishakira abandi. Ariko inshuti zanjye, ntabwo kujya gushaka undi ku ruhande ariyo byakemura ikibazo, ahubwo ugiye kucyongera. Ku munsi umugore noneho azamenya ko unamuca inyuma, ya frigide iteye izikuba. Noneho umugabo rero mu gihe muri kumwe wagufashe kugira ngo ube frigide, ni wa mugabo ikintu cya mbere wakugambaniye, kukugambana mvuga no kuguca inyuma, ukamumenya ko aguca inyuma. Iyo umugabo aguciye inyuma ukabimenya, burya abagabo mu nkurikira n'abagabo b'umugore mu nkurikira, burya umugore arakubabarira, ariko ntabwo ajya yibagirwa ibyo bintu wakoze. Utazajya wibeshya ngo umugore yakubabariye, ariko buriya uko akubonye ahita yibuka bya bintu wakoze. Ni gake umugore adashobora kwibagirwa icyo kintu. Umugore iyo umuhamukiye akantu ko ariko kose arakubabarira, ariko ntiyibagirwa ibyo bintu. Muvugana icyo wakora cyose arabyibuka. Ubwo rero ubugambanyi bwo aribwo bwose bwangiza umugore, kuko butuma agiba frigide, ntabwo yongera kukwishimira nyine, ahubwo mugiye no gutera akabariro muri we kubera ikiye kintu yakibutse, ahita yumva muri wabihiwe, noneho rero agahita atangira umubiri ugahita ukonje. Kandi ubwo iyo umubiri we w'umugore wakonje, ahantu hose uzi zone erogene zose uzi aho ziba, zose zirakonje. Niyo mpamvu gutera akabariro bitari bukunde, nta kintu biba biri bubageze. Ni ikintu cya mbere. Umugabo w'umugambanyi ku mugore wiwe bituma umugore wa frigide, kandi umugore abasha kubyihimbamo kugira ngo aguhane nawe. Icyo kintu kimenye neza. Umugore afite ubushobozi bwo guhita ubwo bukonje rwose abuzamura ku bushake bwe,
bitewe n'iyo kintu wamukoreye. Igikurikiyeho roje cyangwa se kuba umugore wamutaye. Hari abagabo bagira impano, agira gutya akarambirwa umugore we akajya gushaka undi, noneho yakumva naho bitagenze neza agahita abona ko wa wundi bari kumwe ari we muzima akagaruka, kuko umugore wawe umutaye ukagaruka. Nanone nongeye kwibutse neza, ntabwo ajya yibagirwa ibyo bintu. Abasha kukubaha nk'umugabo, uragarutse nyine, ariko uko abitekerejeho ahita akonja. Muri mu buriri mwatangiye igikorwa rwose, wababonye mwatangiye ari byiza, ubona afite temperature nziza nta kibazo, ariko abitekerejeho gatoya umubiri we wose uhita ukonja. Rero ni ingaruka mbi z'ibikorwa bibi abagore bakorerwa, bibagiraho ingaruka mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Igikurikiyeho umugore wamutaye, noneho umugore watawe burundu, uri umutware wiwe, umugore uramutaye, uragiye ujya kwishakira undi. Iyo waragutekerezaho, nubwo yaba yahuye n'uwundi mugabo runaka akabyibuka ubuhemu wamugiriye ko wamutaye, wa mugabo mushyashya afite aba victim, niwe uza kugira ibibazo. Ubwo rero igihe cyose umugore yatawe akibuka ibyamubayeho byose, ikintu bita byafegita cya mbere ni sexualite yiwe irapfa. Niyo mpamvu rero badamu ngira ngo mujye mugerageza kwihangana burya. Ntabwo ibibazo byakubayeho kubiha agaciro ukomeza ubitekerezaho, nawe ubwawe birakwangiza rego. Twagiye tubibona neza yuko sexuality ikintu imaze ni ibintu biruhura umuntu, ariko urumva niba nawe ubwawe udashaka kukureka byagiye ngo bigende, ugahora ubitekerezaho, nawe ubwawe urimo kwiyangiza cyane, ntabwo ari byiza. Kwirinda rero biruta kwivuza. Umugabo wataye umugore bituma umugore aba frigide. Igikurikiyeho nanone umugore utigeze akorerwa ubutabera. Hari abagabo bakunda kurenganya abagore babo mu rugo, ibintu byose byabaye, igihombo cyaje mu rugo niwe nyirabayazana, abana babaswa mu ishuri cyangwa se bakubagana ukuntu, mbese bafite imyitwarire ni wowe. Mbese ugasanga umugore wawe ahora arenganya umugore we ku bintu byose bibi byabaye we wabiteye. Igihe cyose rero umugore uhora umurenganya, utamukorera ubutabera, umubeshyera ibintu byinshi bitandukanye, icyo bimubyarira ni iki? Ni uko frigide, ntakindi. Umugore rero utitabwaho, uhora ubeshyerwa, uhora ukorerwa iyicarubozo y'amagambo, ibikorwa, abagore bakubitwa, abagore bakorerwa ibintu byinshi bibi, nta kindi bibakora uretse kuba frigide. Noneho ikindi, umugore wagize gute, wabaye humiliated, cyangwa se kuba humiliated ni ukuvuga wa mugore wasebejwe mu bantu, agakorerwa n'umuntu yita ko amukunda cyangwa se umuntu aha agaciro. Iyo umugore umusebereje mu bantu, ukatuma mbese amarangamutima yiwe agwa hasi, ikintu bizabyara nyuma ni ukugira gute? Ni kuba frigide. Ubwo rero ibi ni ibintu umugabo muri kumwe abasha kugukorera, bigatuma none no mu gihe cyo gutera akariro umugore we yagira gute? Yibana akafunga. Ibi rero ni ibintu bituma umugore aba frigide. Ikindi kintu gituma umugore aba frigide ni cyane cyane nk'abakobwa bagishaka, kubera ko nta experience baba bakagira, experience yagize bwa mbere mu kubotera mu mibonano mpuzabitsina n'umugabo wiwe mushatse utamufashe neza, uko atari ikintu kiba ari cyiza ku nshuro ya mbere. Umugore noneho iyo bitamubereye neza bitewe n'uburyo cy'uwo mugabo wiwe yabikoze nabi ukuntu, uwo munsi umubiri ukamuryaho kugira ngo yumve hari ikintu cyiza abonyemo, nawe ahora atinya, akaba yaba frigide. Kandi ubwo iyo bivuze ngo umugore yabaye frigide ko akonje, ni ukubivuze ko nta nubwo ashobora kububera, nta bubobera ashobora kugira, kuko nta bushake bwo gutera akabariro afite, ari gutinya, arimo aribuka gusa ibintu bibi yabibonyemo, yagiye yumva ko ari ibintu bizima byiza, ariko kuri experience we ahise abona ko ari ibintu bibi. Agiye guhita atangira gutinya we mugabo wiwe bitewe n'uko wamutangiye nabi. Ntabwo wigeze umutegura ku byo ki bwabubabare bw'umunsi wa mbere ubasha kutagenda neza, mbese utabasha kumufasha kugira ngo butaza. Ubwo rero ntuzatinye cyangwa se ntuzigire ugira ikibazo. Umwaka ashobora kuzamara ari nk'umugeni
akamara umwaka umwe 2 3 agitinya ari wa mudamu uri frigide ariko atari uko akoze. Bivuze rero ngo kuba frigide ni ibintu bikira kandi ni ibintu bikorerwa mu bwonko nyine kugira ngo bike nuko ubwonko bwawe buba bwateguwe neza. Bivuze rero kugira ngo umudamu arekera kuba frigide nuko mudamu umugabo wowe wiga kumuvugisha neza ukambuba mbese affection yawe kazamuka ukamufasha ibintu byose ukamutega amatwi ukamubwira neza mbese ukamuha kado atari yiteguye mbese ukakora ikintu cyatuma agira amarangamutima meza. Burya umudamu uri frigide ni kimwe cy'uko afite amarangamutima mabi. Amarangamutima ni ibintu byinshi urimo atekereza biba ari byinshi cyane muri we. Ni ngombwa rero ko ibyo bintu bisohoka bikajya hanze. Ubwo rero nongeye mbisubiremo, abagabo ntibishimira umudamu uri frigide, ntibishimira umudamu utavuga mu gihe cyo gutera akabariro. Ariko kongeye tubisubiremo yuko ibintu byinshi bituma umugore yaba frigide abagabo nibo baba babigezemo ubuhari. Ibyinshi uretse nk'ibintu wenda biba byamubayeho mu buzima bwiwe atagizemo uruhare, ariko mu ngo nyinshi abagore bari frigide nuko batishimiye abagabo babo, nuko abagabo babo batabitaho, nuko abagabo babo bagambanira babaca inyuma, nuko abagabo babo batesha agaciro bababwira amagambo mabi y'urukozasoni, nuko abagabo babo babeshyira ibintu byinshi. Ibi bibi byose byawe uretse akavuga ko ari abo bagore babo aribo banyirabayazana. Ibyo rero nibyo bituma umugore aba frigide. Ura niba wifuza yuko umugore wawe azahora afite umugore ari umudamu mwiza mu gihe cyo guteka akakwishimira, nuko nawe wiga kumwishimira kandi akabibona yuko umukunda, ibintu byose bikagenda neza. Ariko nibitaba ibyo, iminsi igenda yicuma umugore nuko arusha gukunda. Ni ibintu bitinda bitewe n'uri kumugufasha uko arimo kugufashamo. Ariko nanone iyo byabaye uburwayi byarenze ni ngombwa kujya kwa muganga, wasanga abasexologue bakagufasha. Ariko counseling bawukoreye ariyo yose nuko nawe ubwawe uziga kwifasha. Umugabo wawe niba atagukunda ukanabibona, akenshi ni byiza kwiga kubaho nkawe adahari, kuko akenshi nukomeza kumuhengaho amaso niwe bizangiza, kuko n'ubundi wazagucika yigire mu bandi bagore, wowe uzahapfira rero. Ni ngombwa rero yuko wiga kwikunda wenyine, ukumva neza yuko n'ubu umugabo aguhemukira agukora ibintu bibi byinshi bishoboka, ariko nawe ikunde. Ni wikunda ntabwo ugeze yakoroza yabigufataho, ariko nubiha amaso ukabiha mwanya bizatuma urushaho kuba frigide. N'ahantu wenda kumushyira nyine. Muri makeya amagambo tubashije kukiganaho muri iki gitabo nasomyeho nibyo bintu bashije kubonamo. Nagira ngo abagabo mufashe abadamu banyu cyane cyane nk'abageni. Abageni iyo bagishaka bataramenyera bakunda kuba frigide bitewe nuko experience bagibonye itabamereye neza kurikije n'ibyo babumvishije. Ni ngombwa rero ko umugabo wowe ukishaka uko gushatse mufashe mutware gakeya bukeya. Harimo n'abagiye gute bakakoresha imbaraga ukuntu, ntabwo sexualité n'imbaraga bikora, ntabwo ibikora. Imbaraga ntabwo zikora, bisaba kugenda gakeya umubwira neza kugeza igihe we yumva yuko bimurimo. Bitamurimo niyo mpamvu uzamurya, kandi namurya mu gihe cyo gutera kabiri akanacika n'ibisebe azabyanga burundu. Kuko akenshi iyo umukobwa cyangwa umudamu atishimye cyangwa adashaka gukora imibonano akayikoreshwa ku ngufu, ntabwo ashobora kuhobera niyo wagira ute, ahubwo bituma acika ibisebe. Frotema ituma acika ibisebe noneho akabizunuka burundu. Ni ngombwa rero yuko bagabo munkurikira mwiga kwitoza kuba abantu bagira affection iri ku rugero ruzamutse. Abagore ni abantu bari mbese ni emotional beings, bakunda ibintu bituma amarangamutima yabo azamuka, bituma amarangamutima yabo rero aba negative akuba positive. Byose bituma no gutera akariro bitagenda neza. Ese hari ikindi kintu ushobora kumbwira cyatuma umudamu aba frigide? Yandikira muri comments. Kandi iyi video hari ikintu kubwiye kora like, wibuke gukora share usangiza inshuti n'abavandimwe, kandi ukore subscribe niba uri mushyashya, ukore no kukazugira kugira ngo video zose zize kugeraho mu buryo bwihuse. Yagicyo kwa ramwe ngo nanjye dohote uwimwe naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.